Karibu na none ku Gasusuruko TV, urubuga tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Turabashimiye mwebwe mufunguye iki kiganiro. Imana ibahe umugisha ko mugiye gukurikirana iki kiganiro. Ni iby'umugisha kuri twebwe. Tukaba rero dutangiye tubasuhuza muri mu mpande zitandukanye, ari mu gihugu mo imbere cyangwa hanze y'igihugu. Diaspora yose turabashimiye kuba mudukurikirana. Imana ibahe umugisha. Rero ngiye kubasuhuza nitwa Josiane Iradukunda, nkaba nabateguriye uyu munsi ikiganiro cy'uburyo ushobora guteguramo amagi na saladine, noneho bikaba umureti wa danje uri speciale, niko nabyita, ariko wa saladine n'amagi n'ibirayi. Ubwo rero tukaba turi kubasaba kugikurikirana iki kiganiro kugira ngo murebe uko babitegura neza cyane. Ni ifunguro rya mu gitondo, ni cya bya biganiro natangiye kubagezaho byerekeranye n'uko wategura ifunguro rya mu gitondo ryihuse. Tunguru tukifashisha, inyanya, amagi, ikirayi muri kukibona, noneho tukifashisha na saladine n'umunyu n'amavuta, nta kindi. Reka rero dutangire nk'abatindiye mu magambo, murebe uko ntegura iri funguro rya mu gitondo. Muze gukurikirana ikiganiro mu kirangize kugira ngo mumenye neza uko babitegura. Sawa, murakoze. Inyunganizi zanyu zirakenewe, ni iz'agaciro kuri twebwe. Reka dutangire. Tubanze tuziteke ifiriti kugira ngo tuze kubona dutekamo n'ibirungo. Noneho dushyiremo inyanya, turaze tubanze dushyiremo gake, ntabwo turazihisha cyane kubera ko iyo zihiye cyane ntabwo aba ari byiza, ntabwo turazihisha cyane. Reka dushyiremo ya saladine yacu, iyi nayishyize mu gasahani kugira ngo ise nk'aho ishyuha, noneho tugabanyemo n'ibipande bise nk'aho biba bitoya. Thank you.
sardine ni ifunguro rya mu gitondo ushobora gufata ibyiza ukirirwa rwose nta kibazo na kimwe ufite urahaza uno murenzi muzagerageze mu bukore ntagusaba ibintu byinshi murabona uburyo twebwe tugiye gufata ifunguro ushobora gufata n'akadeseri k'umuneke cyangwa se ikinyomoro byose nta kibazo deseri yose waba ufite rero imana ikomeze ibarinde ndabakunda cyane njye na Josiane iradukunda mukomeze mukurikirana ibiganiro byacu kandi ni ukuri muri ab'agaciro aho utarakanda subscribe kandi subscribe usharinge video zacu kandi like uduhe ibitekerezo byose turabyemera imana rero ikomeze ibarinde bayi naho utaha mukomeze mukurikirana ibiganiro byacu buri munsi abanye ibiganiro bishyashya kandi byiza by'ubwenge murakoze imana ibarinde.